Quand tu te réveilles entre 3 heures et 5 heures du matin, ni umugabo tuganira atubwira ati mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 ndetse na saa 11 za mu gitondo, reba ikiba cyabaye ndetse n'icyo ugomba gukora. Ndabizi ko hari n'ibiza kubatungura numara kumenya ibihishe inyuma. Mbere y'uko dutangira, niba warigeze kubyuka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, ugiye kubona impamvu yoroshye iba yabiteye. Ubundi mu busanzwe umubiri wawe ndetse n'imimerere yawe ntibishobora kwibeshaho, ariko byakifasha. Umubiri wawe ushobora kuguha ubutumwa cyangwa umubiri ukagufasha kumenya ibyo ukeneye. Dans l'enseignement d'aujourd'hui, tu vas découvrir ce qui se passe pendant la période qui s'est mu isomo ry'uyu munsi nk'uko nari bagerageje kubishyira mu kinyarwanda biri mu rurimi rw'igifaransa. Turaza kurebera hamwe ikiba cyabaye iyo umuntu abyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, ndetse n'icyo ugomba gukora kugira ngo wongere amahirwe, ubushobozi ndetse wibone n'impinduka mu buzima bwawe. Ugomba gutega amatwi witonze, kuko inama y'uyu munsi ugomba kuyikoresha cyane. Mbere y'uko nangira, niba uri mushya kuri iyi channel, ndagusaba gukanda subscribe ndetse unabiha abandi kugira ngo nabo babashe kurokora ubuzima bwabo, cyangwa se niba hari n'icyo dushyize kuri iyi channel ubashe kukibona cyane, kuko kibafite inyungu mu buzima bwanyu. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze. Nitwe Twizeyimana David. Mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, waba waribajije uti se bisobanuye iki? Ushobora no kuba warumvisha inyandiko zitandukanye zibivugaho, ushobora no kuba kandi ubwawe warakoze ubushakashatsi kugira ngo umenye, ariko bikarangira unaniwe nk'abandi utageze ku gisubizo. Abashakashatsi batandukanye ndetse n'abandi batandukanye bagerageje gushaka ukuri. Toutes sortes de réponses. Certaines sont scientifiques. Ahangaho tuganira tubwira ati gira icyo ibaze nawe, ubundi nukuye kuri muri icyo gihe. None se ugomba gukora iki muri icyo gihe ku buzima bwawe bwite muri izo saa ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo? C'est ce que nous allons éclaircir dans cet enseignement. Avant de commencer, dis-moi dans les commentaires si tu t'es déjà réveillé entre 3 heures et 5 heures. Mbere yuko nangira, mbwira muri commentaire cyangwa se muri comment aho bandika ubutumwa niba warigeze kubyuka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Unambwire n'icyo wari mutekereza. Wakoze iki? Nshuti zanjye z'akadasohoka, kugira ngo dusobanure neza impamvu ya nyayo, reka tubanze turebe. Hariho umusore wajyaga ubyura ibitotsi hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Yatangiye kujya akanguka, agatangira gutekereza ku isi yo mu ijoro, imbogamizi ndetse n'ibura ry'urumuri, akibaza niba ari ubufindo cyangwa se byararemwe. Mu gihe abantu bari batangiye kujijuka, ubwo ni mu myaka yo hagati, bari babujijwe gusohoka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo mu gihe cya nijoro. Umugore wabirengagaho yafatwaga nk'umurozi. Mu mico itandukanye cyabaga ari cyo gihe cyo gukoresha imbaraga z'umwijima ndetse no gusenga imbaraga z'umwijima muri ayo masaha. Abakristo mwe murabizi neza, Yesu apfa ku musaraba yapfuye saa 9 z'umugoroba kugira ngo acungure ikiremwamuntu. Bivuze ko kuva saa 9 za mu gitondo, ni ukuvuga mu ijoro, nibwo amadayimoni aba yinjiye mu kazi, agatangira kubusanya inyigisho za gikristo ndetse no kuyobora ikiremwamuntu ku rupfu. Birumvikana ko kandi ari igihe kibi cy'icyaha. Mu mavuriro hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo nibwo abantu benshi bapfa cyane. Ni ibintu bisobanura ko aribwo abasirikare b'umubiri baba bafite ubushobozi buke cyane. Indwara umuntu yari arwaye ikarushaho gukara ndetse ikanamuzaza cyane, bikamuganisha ku rupfu. Le système immunitaire serait à son plus bas niveau, ce qui fait que les personnes gravement malades et affaiblies décèdent. Au contraire, les philosophies ou spiritualité ancestrale comme l'hermétisme, les Védas, la médecine traditionnelle chinoise, la Ayurveda, les yogis et bien d'autres. Ibitandukanye n'ibyo, abahanga mu gutekereza bitwa ba filozofe n'abahanga mu myemerere cyangwa se abo twakwita abakonikoni, abavuzi ba gihanga b'Abashinwa, abavuzi bifashisha imbaraga zo gutekereza cyane ndetse n'abandi nk'abo bavuga ko ari igihe cya nyagasani.
ni igihe uzashobora kwisanisha ndetse ugatekereza cyane ku isanzure ndetse n'ibice birigize bisanishwa n'igihe wakangutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, n'ikimenyetso cy'uko uri umuhanga kandi uri umuntu ushyira ibintu ku murongo, uba ukeneye icyo bita subconscious mind kugira ngo ubashe kwihuza n'imbaraga ziri mu isanzure, cyangwa ari igihe cyo kwakira ubutumwa bwiza. muri make urabona ko ari igihe cyihariye. muri iri somo ngiye kukwereka uburyo wakoresha aya mahirwe mbere y'uko tugera kure na mbere y'uko tugira icyo tubivugaho. ni ngombwa kumenya uko bikora. reka duhere ku ntango. ubundi biba byagenze bityo turyana. ubundi intekerezo zacu nta mpinduka ikomeye igira, iracyakora neza nk'iy'abasekuruza bacu, n'ubundi ubwonko bwacu buracyakora kimwe n'ubwabo. muri make turyama igihe gito bitewe n'ubuzima tubayemo. mu bigaragara ku munsi ubwonko bwakira amakuru menshi cyane. mu gihe turyamye ni ubwonko buhitamo amakuru y'ingenzi bukayabika, andi bukayihorera. hano arakomeza tuganiriza tubwira ko hari igitangazamakuru cyagaragaje ko ubunararibonye, amarangamutima ari ngombwa kuyakoresha kuko nabyo bituma umuntu agira imbaraga. arakomeza atubwira ati abahanga mu bijyanye no kuryama cyangwa se gusinzira bigaragara ko kugira ngo umuntu asinzire neza aca mu bihe 4 cyangwa se ibice 4 kugera kuri 5. buri gice gifata nibura iminota 90 kigabanyijemo ibice 4. hari ibitotsi byoroshye cyangwa se bita randomizema mu gifaransa bifata nibura iminota 5. hari ikindi gice bita kuryama ukagezayo kimara iminota 50. hari ibitotsi bikomeye ari nabyo bishyira ibitotsi bita ibyo muri paradizo, hamwe ubutacyumva akantu na kamwe ndetse no kugukangura biba bigoye. byose biba biri mu ruhererekane bwo gusukura uburozi buba buri mu bwonko kugira ngo ubwonko buze gukora neza mu gitondo no kugira ngo bubashe kwakira ibindi bintu mu buryo bworoshye. ni ukuvuga ko iyo ubyutse ubwonko bwawe bwakira amakuru ku buryo bworoshye cyane. niyo mpamvu ku mashuri abana bahatirwa kubyuka bagakora icyo bita etide cyangwa se gusubiramo mu gihe cya mu gitondo. uyu nawe arakomeza tuganira aratubwira ati se hano aribaza ikibazo ati none se bigenda bite iyo umuntu abyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo? niba wamaze kumenya neza uko biba byagenze mu gihe uryamye, noneho reka dufate akanya turebe iyo ukangutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo nicyo ukwiye gukora cyangwa se biba biri kugenda bite mu bwonko bwawe. ubundi ubwonko bugira ibikorwa by'amashanyarazi bitangwa n'ibyitwa neho. ibyo bikorwa bisobanurwa nk'uruhererekane mu bwonko ari byo bita onde. hariho onde 3 zizwi cyane. hari iya mbere yitwa teta, hari arufa, hari beta, hari delta ndetse n'iyo bita gama. ni ukuvuga ngo iyo umuntu akangutse za onde zinyeganyeza byibura inshuro 10.5 mu gihe cy'isegonda. mu ngano y'uduce tugize ubwonko turenga 11 natwo tuzenguruka mu isegonda. aho ni muri cya gice cyitwa arufa, ari nabyo rugira ibibanga. noneho mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, ubwonko bwawe buba bugeze kuri cya gice cyitwa arufa na teta, bimwe nababwiye hejuru. niba uri mu gihe cyo hagati aho, ubwonko bwawe buba bukorana n'ubumuntu bwawe mu gihe kimwe nk'icyo. ubwonko buba buri gukora akazi gakomeye cyane. ni nka antene iba iri kugerageza guhuza ibyiyumvo byacu karemano uko ari 5. ni nayo mahirwe tuba tubonye yo gushyira ibintu ku murongo. ibibazo biba biduhugije ni ngombwa gukoresha iki gihe cy'ingirakamaro. ni ngombwa guhuza n'intekerezo yawe ya kure kugira ngo ibashe kuguha ubutumwa bw'ingirakamaro ku buzima bwawe buzatuma uva mu mimerere urimo. mu by'ukuri nicyo ugomba guhita wihutira gukora mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo.
abagabo bageze ku bukire dufatiraho urugero, abayobozi ndetse n'abatuma dukora ibintu bitandukanye bamwe twigiraho, abahanga mu by'imitekerereze, abashoramari, abamiliyoneri ndetse n'ibyamamare bitandukanye bafite akamenyero ko kubyuka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Ntitwagenda tutagarutse ku bantu bagaragaje urugero rwiza mu mateka agezweho nka Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Nelson Mandela ndetse n'abandi. Hari n'abatanze ubuhamya bwinshi cyane nka ba Steve Jobs, Elon Musk, Tim Cook, Jeff Bezos, Oprah Winfrey, Dwayne Johnson ndetse n'abandi benshi bamenye iri banga bakanarikoresha mu guhindura ubuzima bwabo. Abantu bagize amahirwe yo kumenya iki kintu banafite ibitabo bivuga kuko byanabahinduriye ubuzima. Urugero twavuga muri ibyo bitabo ni nk'icya Robin Sharma cyitwa Le Club des 5 heures du matin, Hal Elrod cyitwa Miracle in the Morning, James Clear cyitwa Les Habitudes Atomiques. Byose bihurira ku kintu kimwe. Ni igihe cyiza cyo gusubiramo ndetse no gushyira ibitekerezo ku murongo, gutekereza no gukora umwanzuro uzafata muri iki gihe niwe uzagenga imigendekere y'umunsi wawe wose. Ntiwibagirwe ko umusaruro ukomeye tugira uba waturutse kuri ya myanzuro mito mito tugenda dufata n'impinduka ntoya tugenda tugira, biba byaturutse mu byo tubamo mu buzima bwacu bwa buri munsi, ari nabyo bizana impinduka ikomeye. Ntiwibagirwe ko isanzure rijyana n'ibyo dutekereza, ndavuga univers. Ibyo utekereza nibyo bizaba mu buzima bwawe. Urugero twavuga ni nk'uko urupapuro ruri muri mashine cyangwa se muri kompiyuta yawe ushobora kuruprintinga ukarugira mu ntoki zawe ukarufata. Ibiri kuri urwo rupapuro nta tandukaniro birimo hagati yabyo n'ibiri muri kompiyuta yawe. Ni ukuvuga ibitekerezo biri mu bwonko bwacu nibyo bigaruka hano ku isi bigashyirwa mu bikorwa. Mu gihe twese turi hafi kuryama uri ku buriri bwawe utuje, nicyo gihe cyiza cyane kuri wowe kugira ngo wigaragaze, gutegura intego zawe no kuzigira impamo, gufata umwanzuro ukomeye uzakugeza ku rwego rwo hejuru kugira ngo ugere kuri bwa buzima wifuza. Reba uburyo ugomba gukoresha kugira ngo ubashe kubyaza umusaruro iki gihe. Ndavuga mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Agiye kutubwira imyitozo 3 wakoresha muri iki gihe. Mu gihe ubyutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Umwitozo wa mbere ugomba gukora: shyira ku murongo ubwenge bwawe ndetse n'utunyangingo tugize umubiri wawe. Uyu ni umwitozo woroshye cyane. Ubwonko bwawe buba buri gukorera muri bya bice nababwiye, ariko biba biri mu bice bibiri ari byo arufa ndetse na teta. Igice cy'ubwonko cyakira kiba gitangiye kwakira amwe mu makuru. Aha niho uba ugomba gutangira kwibwira amagambo meza uko ushoboye. Urugero, niba uri mu bitaro urwaye, ushobora gufata akaboko kawe ukagashyira ku gice kibabara, ukabikora ubitekereza cyane n'ibitekerezo byawe byose ariho wabyohereje. Ubundi ugasubiramo aya magambo ugira uti: ndi muzima, ngomba gukira vuba kandi bigomba kuba nonaha. Ugomba gukoresha buno buryo kandi mu gihe ufite ibindi bibazo bitandukanye by'urukundo, amafaranga, imibanire yawe n'abandi. Ibi kandi ukabikora udasakuza, mbese ukabivuga ucecetse kugeza wongeye kuryama bundi bushya. Nubikora uzibonera neza ukuntu uzongera ukamera neza cyane. Ubu ni uburyo bwo kuvugisha icyo bita subconscious mind yawe ndetse n'uturemangingo tukugize. Undi mwitozo wa kabiri kandi nawe ukomeye cyane ugomba gukora mu gihe ukangutse hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo. Ikindi kintu ugomba gukora, ihuze n'ibintu bitagatifu cyangwa ibintu byera biri muri wowe. Ni ukuvuga wowe ubwawe, kuko turi ibiremwa muntu, dushobora kumva ibintu byose n'ubwenge bwo ku rwego rwo hejuru. Ntabwo dutandukanye cyane n'ubwenge bwacu. Tugomba kumenya cyane ko turiho ku buntu bw'Imana kandi dukundwa n'isi y'ibigaragara n'isi y'ibitagaragara. Ntabwo twihuza n'abantu gusa, ahubwo twihuza n'isi muri rusange. Ni ukuvuga inyamaswa, ibimera ndetse n'ikindi kintu cyose mu bidukikije.
ugomba gukoresha uyu mwanya wishyira mu mwanya w'ibyiza, ibitekerezo, ubuzima n'ibyo uvuga muri iki gice gitagatifu. Ushobora no gusaba ko wuzuzwa amahoro, ushobora nko kwifuza ibyiza byose kandi ukabyohereza mu bice bigize umubiri wawe. Ibijyanye n'ubuzima bwawe bwite, koresha iki gihe n'uyu mwanya wihuza n'ibice bitandukanye by'ubuzima bwawe ndetse n'uko ubona ibintu. Nubona ibintu neza n'abantu bazakubona neza. Urugero twavuga hano rw'imbaraga zawe zikurimo, ibyishimo byawe ndetse n'imimerere yawe, ubuzima bwawe cyangwa se n'uko uhagaze mu by'ubukungu ndetse n'uko ubanye n'abantu n'ibindi. Kugira imboni nziza bivuze kureba ibintu mu buryo bwiza no kumenya ibintu. Hari bimwe byanditswe mu bitabo byera, ari nk'aho bavuga ngo bafite amaso ariko ntibabona, bafite amatwi ariko ntibumva, bameze nk'ingamiya idafite imboni mu maso yayo. Ni wowe ugomba gukangura imbaraga ziri muri wowe. Niba uri guca mu bihe bikomeye, niba hari abantu mutameranye neza, ushobora gukoresha iki gihe ugasubiramo aya magambo ugira uti: ndagukunda, mbabarira, ndakwinginze mbabarira kandi urakoze. Ndakubwira ukuri, nushyiriho imyitozo uko ari 3 mu ngiro, ni ukuri uzagira impinduka kuri uwo munsi no mu buzima bwawe. Ku batajya bakanguka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, mushobora gukoresha ubu buryo mu gihe kingana n'igice cy'isaha cyangwa isaha yose mbere y'uko izuba rirasa no hagati yo kurenga ku izuba. Mu gusoza, niba ujya ukanguka hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo, kuko bibaho gake cyane ku buryo utanakanguka icyo gihe, ugomba kugerageza nawe ukagira ibyumva byiza. Ariko ku bantu babyuka muri ayo masaha, ni igihe cyiza cyane cyo gukura no kugeza ubuzima bwanyu ku rwego rwo hejuru. Kubura ibitotsi hagati ya saa 9 na saa 11 za mu gitondo ni igihe kidasanzwe ku buzima bwawe. Nsoza, ndagusaba gutekereza ndetse unagira uburambe, wibuka ko utagira icyo atakaza ntacyo yinjiza. Ibitandukanye n'ibyo, wabitekerezaho utabitekerezaho, birakora mu by'ukuri. Niba buno bumenyi buhari icyo bugufashije, wanyandikira muri komenti kandi ukibuka no kubasangiza inshuti zawe. Nitwa Twizeyimana David, aha ni kuri channel yitwa Impano y'Ubwenge. Nawe ufite impano y'ubwenge wadusangiza. Et amener leur vie à un cap supérieur. Perdre le sommeil entre 3h et 5h du matin devient alors un moment extraordinaire pour votre vie. Enfin, je ne te demande pas de me croire, mais que tu fasses l'expérience. Tu n'as rien à perdre car cela ne te coûtera rien.